Minsi yashize nahamagawe n'umukuru w'ingabo, arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari mu bintu bidasobanutse. Ndamubwira nti ni ibiki? Ndamubaza ni ibiki? Arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi, ati nagiye kumva numva ngo ari hano, yarabeshye aza mu bintu biraba. Ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo, izi ni ibiki? Ati ngo hari ibintu byazamutse by'amoko, amoko byasubiriye kandi Abahutu, Abatutsi, bya bindi byarimbuye u Rwanda, icyo cyamuzanye. Atoya ati noneho bifite indi ntera. Tamaze iyo ntera noneho ni iyihe? Nibwo ambwiye ngo hari abantu, hari ukundi babyita mu Kinyarwanda, ubwoko bundi ni rusange, bivuze ibintu byinshi. Ambwira ati hari abantu ati ngo bitwa Abakono bashaka kwimika umwami wabo, ati okay, ibyo bikiri aho, ibyo ndabyumva, bashaka kwimika abami Abakono, n'uwo musirikare niwe byamuzanye. Abandi bo hari ubwo wabyirengagiza ukavuga tuzambikurikirana hanyuma, ariko urambwira ngo uwo musirikare, uwo mukoroneri yaje muri ibyo. Ati ndamubwira nti wagize neza kumufunga, kubafunga, yafunze bari nka babiri cyangwa batatu, ntiwagize neza kubafunga, ariko mukurikirane mumenye ikibazo icyo ari cyo, mumbwire kirenze aho, kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma. Nicyo kintu cyahereye ko kiza kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze n'ibyo, ubwo ndaza kubigeraho nabyo. Barakurikirana, bagiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara, nabwo ariko bambwiye ko wafunze umusirikare, abasivili bo bari babirimo, byagenze gute? Ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili jye simbashinzwe. Ndamubwira ntoke nibyo ndabigufasha, noneho ibyo bindekere ngenda bashinzwe bose. So mpamagara za minisiteri abishinzwe baza mu nkurikirane ibi bintu mumenye ni iki. Hatangira barambwira n'aka n'aka yari ariyo, n'aka n'aka yari ariyo, n'aka n'aka nande, akambwira bamwe bavuye i Kigali, bavuye muri kapitali, nta nubwo ari aba hano, abandi ni abacuruzi, abandi ni aba, ndavuga si ibi bintu ko bati ndetse na Gatabazi, Gatabazi wahoze ari gavana, Gatabazi saba umukono. Nuko nubwo nawe naramuhamagaye, Gatabazi iki yasize ibintu, nta wapi, nawe ubura umukono uri igisambo gusa.